Hello, hello friends and family. Mubeze mute ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye. Nizere yuko mumeze neza, Uwiteka akomeje kubarinda. Abatameze neza muri mwebwe mukomeze kwihangana. Uwiteka abagirire neza, abiteho muri byose. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu wategura isosi y'intoki na karoti warisha ubugari. Ikakuryohera cyane ndabereka kantu ku kandi n'ibyo ndi bikoreshe byose bituma isosi yacu nyine iraza kuba imeze neza iryoshye. Niba uri umukunzi rero w'ubugari, iyi sosi ngiye kubereka uzayigerageze uyirishe ubugari, ndabizi ko uzanshimira nyuma. Ibiryoshye cyane pe. Ikindi nta bunyobwa ndi bukoreshe, ni isosi yoroheje iryoshye ariko itarimo ubunyobwa. Iki cyuma nacyo rero ndi gukoresha aha cyaragimbye, kiri kugorana wagira ngo ni inyama ndi gukata kandi ari imboga. Niba uri kureba iyi video warakoze subscribe, ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe uri kureba iyi video utarakora subscribe, please ndagusabye yikore kugira video yose na uploadinze ugiye tuyibona. Ku bantu bashyashya rero, hano ncisha ama video atandukanye mbereka uko wateka inteko zitandukanye zo mu bigo bitandukanye, ama vlogs, ama stories, imikino n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ntiwibagirwe rero gukora subscribe kugira tujye tubana. Shyize rero isafuriya ku muriro, ngiye gushyiramo amavuta atari menshi aringaniye. Noneho ngiye gusukamo za ntoki na karoti nakase. Noneho ngiye gukaranga akanya gatoya, ubundi mbone nsukemo indagara nazitumbitse ndazoza neza. Ngizi rero nzisutsemo ngewe nk'uko nguko intoki na karoti, ntabwo nkunda kubanza gukaranga indagara ngo nshyiremo intoki inyuma. Kubera iyo manjije gukaranga indagara mba numva zisa nk'izashaririye ukuntu. Uku nguku njyewe niko mbikunda. Mu gihe rero ntetse biriya, reka mbe nkata n'iki gitunguru na poivre. Ngiye gukata n'udupuwaro, nakoresheje udupuwaro tunini tubiri. Mbere rero yuko nshyiramo biriya nkasi igitunguru, poivre na poireau, ndamanza ndeke ibindi gukaranga nyine bise nk'ibifashe nk'ibifashe irangi, mbone mbisukemo. Noneho aha ngaha bigeze ngiye gusukamo bya bitunguru, poivre na poireau. Ikindi mba ndi gutekera ku muriro mukeya kugira bitaza kuba byashirira.
Aha rero noneho mfite utubabi tw'ubwoko butatu, iyi ngiyi ni koriyanda, aka ngaka ni persil, n'utu ngutu ni udusereri. Natwo rero ngiye kudukata. Inuze tuno tubabi twa koriyanda mu mboga turaryoha cyane, uba wumva hari ukuntu twongeyemo icyanga. Wadushyira mu mboga, ushobora kudushyira mu isosi nk'uko ngiye kubigenza, ndetse n'ibindi biryo bigiye bitandukanye. Njyewe ndadukunda, mba numva nyine hari ikintu twongeyemo. Igikurikiyeho rero ngiye kurapa tuno dutungurusumu. Noneho rero ngiye gushyiramo za tungurusumu ndangije kurapa. Noneho ngiye gushyiramo za sereri, persile na koriyanda. Aha ngaha naho mfite inyanya eshatu, nazogeje ndazihata, ngiye kuzikata. Noneho ngiye gusukamo za nyanya. Ikindi hari abantu bakunda intoryi zihase, njyewe ntabwo nazihase, ariko wowe ukunda izihase wazihata. Uyu nguyu ni umunyu nshyizemo, noneho ngiye gushyiramo n'akamagi kamwe. Noneho ngiye gushyiramo n'ibirungo by'amafu, reka mbyiyegereze byose. Ngiye gushyiramo curry powder, ndashyiramo akayiko kamwe gato ariko katuzuye neza. Noneho ngiye gushyiramo na paprika, ndashyiramo agace k'akayiko gatoya. Ngiye gukurikizaho black pepper, nayo ndashyiramo nka kimwe cya gatatu cy'akayiko gatoya. Iyi nayo ni oregano, ndashyiramo nayo gake nka kimwe cya kane cy'akayiko gatoya. Ngiye gukomeza nkarange.
Nana habigeze ngiye gushyiramo n'agasarisa kamwe. None igikurikiyeho rero ngiye gusukamo amazi. Kubera rero ari isosi y'ubugari, ntabwo ndi busukemo amazi menshi. Agasosi kaba ari keza ku bugari, ni agasosi kaba kegeranye. Isosi yahiye rero ngiye kuyarura mbere ukuntu imeze, isa neza, noneho ukuntu irimo irahumura byo simbigarukaho. Ndi guhumura cyane, ni nako yari iryoshye, murabona ukuntu imeze, wagira ngo ahubwo harimo n'inyama. Bitewe n'ukuntu isa kandi ari iy'intoryi na karoti gusa. Niba rero uri umukunzi w'ubugari rwose, uzagerageze uteke isosi nk'uko nabikweretse, uzayikunda. Mwakoze kubana nanjye rero muri video y'uyu munsi. Witeka komeze kubarinda no kubagirira neza. Ciao ciao.